Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Ndabasuhuje abanyeshuri mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Nongeye kubaha ikaze muri gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Ni Dativa, umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda kuri radio. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu. Turasaba ababyeyi cyangwa abantu bakuru kuba hafi y'abana kugira ngo babafashe kwiga neza. Bana, murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ngenda mbaha. Mwakoze umukoro nabasigiye ubushize, nizere ko mwese mwawukoze. Nyuma y'isomo muze kwereka umuntu mukuru muri kumwe kugira ngo bakosore. Muribuka inyuguti duheruka kwiga se? Niba wibuka inyuguti twize mu isomo ry'ubushize, ngaho yibwira umuntu mukuru muri kumwe cyangwa uyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze, ndizera ko iyo nyuguti mwayibutse. Inyuguti duheruka kwiga rero ni da. Ngaho tuyivugire rimwe, ndabanza nyivuge hanyuma namwe muyisubiremo. Twatangiye da. Ngaho namwe musubiremo da. Twongere dusubiremo da. Murakoze bana. Muribuka amagambo twize yumvikanamo ijwi da? Ayo magambo ashobora kuba amagambo twabonye avuga ibintu mukunda kubona mu buzima busanzwe, cyangwa se amazina y'abantu muzi cyangwa se mutazi. Ngaho rero nimuvuge mu ijwi riranguruye ayo magambo yumvikanamo ijwi da. Ndizera ko ayo magambo mwayabonye. Amwe mu magambo arimo inyuguti da harimo idebe, dodo, domina, data, iduka n'ayandi magambo menshi. Uyu munsi rero ngiye kongera mbasomera inkuru. Bana, ntimukunda kumva inkuru se? Ndabizi mwese mukunda kumva inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo ku nkuru. Ndabasaba rero gukurikira mwitonze inkuru ngiye kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Bana, muriteguye? Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rwa 53 kugeza ku rwa 54 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. All right.
tubasomera uyu munsi rero yitwa urusaku rw'amatungo yo mu rugo. Reka nsubiremo izina ry'iyi nkuru ngiye kubasomera. Urusaku rw'amatungo yo mu rugo. Bana, none se mushingiye ku mutwe w'iyi nkuru yacu urusaku rw'amatungo yo mu rugo? Murakeka ko ari iki kiza kuvugwa muri iyi nkuru? Muratekereza ko iyi nkuru yacu iza kutubwira ku biki? Ndizera ko mwagerageje kubitahura. Ntimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru yacu iza kuvugaho, kuko turaza kubigarukaho nyuma yo gusoma iyo nkuru. Ngaho mwitegure dutangire. Bana, mbere yuko rero mbasomera inkuru, hari amagambo abiri tuza kwisangamo nshaka ko musobanukirwa mbere yuko nyibasomera. Ayo magambo arabafasha kumva neza iyo nkuru. Tugiye guhera ku ijambo zirahisha. Bana, dusubiremo zirahisha. Twongere dusubiremo zirahisha. None se bana, muzi iri jambo zirahisha icyo risobanura? Ijambo zirahisha bisobanura ko zera zigahindura ibara. Ngiye gukoresha iri jambo mu nteruro kugira ngo murusheho kumva icyo risobanura. Mukamana yahinze inyanya zirahisha cyane. Mwakurikiye? Reka nongere mbabwire urundi rugero rw'interuro nkoreshejemo ijambo zirahisha. Kamanzi yahinze imbuto zirahisha cyane. Bana, namwe se mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo zirahisha? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Bana, ndizera ko mwagerageje gukora interuro. Ngaho rero nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni kunyawuza. Kunyawuza. Bana, dusubiremo twese kunyawuza. Twongere dusubiremo kunyawuza. None se ba, muzi icyo iri jambo kunyawuza bisobanura? Ijambo kunyawuza risobanura kuvuga kw'injangwe. Injangwe ntivuga, iranyawuza. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo kunyawuza. Iriya njangwe iri kunyawuza kuko ishaka amata. Bana, namwe se mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo kunyawuza? Ngaho nimuyikore, mwibwire umuntu mukuru muri kumwe. Ngaho rero bana, nimukurikire mbasomere inkuru. Nimara gusoma, ndaza kubabaza ibibazo kugira ngo ndebe ko koko mwayumvise kandi ko mwari mukurikiye neza. Nimwitegure ntangire mbasomere. Urusaku rw'amatungo yo mu rugo. Kera imbwa, injangwe, inkoko, inka, intama n'ihene byarabanaga. Ayo matungo yakundaga kwicara akaganira akajya inama. Umunsi umwe aricara ajya inama y'igikorwa rusange yakorera hamwe ngo yiteze imbere. Nuko yose ahuriza ku gitekerezo cyo guhinga umurima w'imbuto. Atera amapera, amapapayi, imyembe n'indimu. Hashize igihe imbuto zose zirera, zirahisha, inyamaswa zitangira kujya zizisarura.
ngo zirahisha. Ah, izo mbuto zareze zihindura ibara. Bana nimukurikire nkomeze mbasomere. Zimwe muri zo zikajyana imbuto ku isoko, izindi zigasimburana kuzirinda kugira ngo hatagira abajura baza kuziba. Ah, ni ukuvuga ko inyamaswa zarindaga imbuto zazo kugira ngo ibisambo bitaza kuziba. Reka nkomeze mbasomere. Umunsi umwe injangwe yiriwe irinda ibona inkende nyinshi zuzuye mu murima w'imbuto zitangira kurya amapapayi n'amapera. Injangwe yitegereje ibona idashoboye kwirukana inkende yonyine, nuko inyawuza ihamagara izindi nyamaswa ngo ziyitabare. Ah, ubwo ni ukuvuga ko injangwe yagiye ivuga ngo nyawu nyawu. Reka nkomeze mbasomere mukurikire. Inkende zireba injangwe zirayisuzugura cyane. Injangwe ikomeza kunyawuza cyane itabaza izindi nyamaswa. Mu kanya gato imbwa n'inka biba birahasesekaye bifasha injangwe kwirukana inkende. Imbwa iramuka, inka nayo irabira cyane. Ako kanya ihene n'intama nazo ziba zumvise urusaku rw'izindi nyamaswa ruturuka mu murima wazo. Zimenya ko zatewe n'abajura, nuko ziriruka cyane. Intama iratama cyane, ihene yungamo ihebeba ubutaruhuka. Ah, ni ukuvuga ko ihene yahebye cyane. Bana, dukomeze twumve uko byagenze. Inkende zigira ubwoba bwinshi, zibaza uko ziri bucike izo nyamaswa zose. Zisimbukira rimwe, ziruka zitareba inyuma. Za nyamaswa zizirukaho, ari nako zikomeza gusakuza. Abana bajyaga kuvoma bazibonye, barahagarara. Batega amatwi urusaku rw'izo nyamaswa, baratangara. Ah, ni ukuvuga ko abana bateze amatwi amajwi asakuza cyane y'inyamaswa, maze birabatangaza. Reka dukomeze twumve uko byakomeje. Kuva ubwo bamenya ko buri nyamaswa ifite ijwi ryayo ryihariye ikoresha ivugana n'izindi nyamaswa zikabasha kumvikana. Bana, inkuru yacu naho irangiriye. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Ubu noneho rero ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri. Ngaho mukurikire kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ku nkuru ndangije kuyibasomera. Nimukurikire. Urusaku rw'amatungo yo mu rugo. Kera imbwa, injangwe, inkoko, inka, intama n'ihene byarabanaga. Ayo matungo yakundaga kwicara akaganira akajya inama. Umunsi umwe aricara ajya inama y'igikorwa rusange yakorera hamwe ngo yiteze imbere. Nuko yose ahuriza ku gitekerezo cyo guhinga umurima w'imbuto. Atera amapera, amapapayi, imyembe n'indimu. Hashize igihe imbuto zose zirera, zirahisha, inyamaswa zitangira kujya zizisarura. Zimwe muri zo zikajyana imbuto ku isoko, izindi zigasimburana kuzirinda kugira ngo hatagira abajura baza kuziba. Umunsi umwe injangwe yiriwe irinda ibona inkende nyinshi zuzuye mu murima w'imbuto zitangira kurya amapapayi n'amapera. Injangwe yitegereje ibona idashoboye kwirukana inkende yonyine, nuko inyawuza ihamagara izindi nyamaswa ngo ziyitabare. Inkende zireba injangwe zirayisuzugura cyane. Injangwe ikomeza kunyawuza cyane itabaza izindi nyamaswa. Mu kanya gato imbwa n'inka biba birahasesekaye bifasha injangwe kwirukana inkende. Imbwa iramuka, inka nayo irabira cyane. Ako kanya
ihene n'intama nazo zibazumvise urusaku rw'izindi nyamaswa ruturuka mu murima wazo. Zimenya ko zatewe n'abajura, nuko ziriruka cyane. Intama iratama cyane, ihene yungamo ihebeba ubutaruhuka. Inkende zigira ubwoba bwinshi, zibaza uko ziri bucike izo nyamaswa zose. Zisimbukira rimwe, ziruka zitareba inyuma. Za nyamaswa zizirukaho, ari nako zikomeza gusakuza. Abana bajyaga kuvoma bazibonye, barahagarara. Batega amatwi urusaku rw'izo nyamaswa, baratangara. Kuva ubwo, bamenya ko buri nyamaswa ifite ijwi ryayo ryihariye, ikoresha ivugana n'izindi nyamaswa, zikabasha kumvikana. Bana, inkuru yacu naho irangiriye. Kandi ukunda gusoma ufata neza ibitabo, ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma. Kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi, ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Bana, mwakurikiye inkuru? Nizera ko mwayikurikiye neza. Iyi nkuru mbasomeye se irabashimishije. Muribuka rero ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru yacu iza kuvugaho mbere yuko ntangira kubasomera, sibyo se? None se, ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye muri iyi nkuru? Ngaho reka turebe niba mwumvise neza uko byagenze mu nkuru. Tugiye rero gusubiza ibibazo ku nkuru. Nimutege amatwi ikibazo cya mbere. Muriteguye? Nayahe matungo yabanaga? Ndasubiramo. Nayahe matungo yabanaga? Ushobora se kwibuka igisubizo cy'iki kibazo? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu mukuru muri kumwe. Igisubizo ni iki? Amatungo yabanaga ni imbwa, injangwe, inkoko, inka, intama n'ihene. Mutega amatwi ikibazo gikurikiyeho. Ni izihe mbuto amatungo yateye? Ngaho ubwire igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Ndizera ko mwagerageje kubona igisubizo. Amatungo yateye amapera, amapapayi, imyembe n'indimu. Inkende zije kwiba imbuto, byagenze gute? Ndizera ko mwagerageje gusubiza iki kibazo. Inkende zije kwiba imbuto, injangwe yaranyawuje, ihamagara izindi nyamaswa ngo ziyitabare. Tugeze ku kibazo cya kane. Vuga urusaku rw'inyamaswa zikurikira. Inka, ihene, intama, imbwa. Reka nsubire mu kibazo. Vuga urusaku rw'inyamaswa zikurikira. Inka, ihene, intama, imbwa. Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Bana, mukurikire igisubizo. Twabonye ko inka irabira, ihene irahebeba, intama iratama, imbwa iramoka. Ndizera ko namwe mubyibuka neza. None se bana, ni iki iyi nkuru yacu twigishije? Iyi nkuru yacu itwigishije urusaku rw'amatungo yo mu rugo atandukanye. Tugomba rero kujya tumenya gutandukanya urusaku rw'ayo matungo
kandi tukabasha gukoresha neza ayo magambo agaragaza urusaku rwayo. Bana, tugomba rero kandi gukomeza gukaraba intoki kenshi dukoresheje amazi meza n'isabune kuko biturinda kwandura indwara zitandukanye. Mukomeza kandi kuguma mu rugo, mwirinde kuzerera mudafite aho mugiye kuko byabakururira indwara zitandukanye. Bana, byanshimije cyane uyu munsi kubasomera inkuru urusaku rw'amatungo yo mu rugo. Mwabyishimiye namwe? Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse mubabwire n'icyo yatwigishije. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Turabashishikariza rero kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Nimumfashe kandi dushimire UNICEF yaduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Mwakoze cyane gukurikirira isomo. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning akadomo reb akadomo rwa cyangwa kuri YouTube channel yitwa reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.